Iyi mpanuka ibaye ku isaha saa 11 ushyira saa 12 za nimugoroba ibera mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo mu kagari ka Musezero aho umunyonzi wamanukaga ava beretwari yerekeza Karuruma yagonze imodoka yavaga Karuruma yerekeza beretwari uyu munyonzi agahita asiga ubuzima uwo yaratwaye na agahita yerekezwa ku bitaro bamwe mu baturage rwaganiriye batangariza BTN TV ko iyi mpanuka yatewe n'umuvuduko umunyonzi yari afite abaye agisida igari rimanutse haruguru ryirukanga cyane rikase kubera umuvuduko mwinshi rabarirenze umuhanda rwonga imodoka yazamukaga cyakuriye impanuka ni ikibazo cyo umuvuduko w'amagare hano abo magare amanuka yirukanga cyane kandi umuhanda ni muto yamanutse yirukanga agakata umuhanda kubera ari mutoya arakatuka mu muhanda mutoya ugasanga gonze ikinyabiziga kizamuka cyo hano hantu uyu muhanda ni mutoya urabona hano rero uri kumanuka afatiyeho Nukuvuga ngo yuhuye n'indi modoka izamuka nago ushobora kuyikwepa kubera ko hamanuka kubera ubu nafite nakantu kakavuduka tu. Garagara cyo igare ryavaga hano beretware gyerekeza hano Karuruma ino modoka urabona ko yazamukaga Karuruma nyine yerekeza beretware. Yewe rero ikintu nakubwira uyu muhanda wacu koze nabi rwose. Hano hapfi amaze gupfiramo nk'abantu nka 25 baranarenga uyu muhanda bagomba kuwusubiramo ahubwo bakawaguruka bamunini ibonye igara rimanutse ruguriri ya beretware riza ryafatiyeho rigeze hano urabona ko uyu muhanda uramanuka ahura n'imodoka yazamukaga gakeya baraje arayukubita arayirenga yukubita hano nuko njye nabibonye yamaze umwanya apfuye mu kanya gashize atinze kubera ko bahamagaye birasi itinda kuza kandi yari agihumeka ariko ubu yahumekaga gake yaratakuka gake yazamukaga n'ubundi byanga yazamuraga byanga bakeka ko ryaba ryabuze feri ibenga umuhanda kasikorosi yakurigarura igare biranga agongera imodoka yazamukaga imbere ebwo birangiye warutwaye garapfuye undi niba ambulance yaje kwa muganga imanuka urumva haje mu muvuduko w'iryo gare rya manukaga kandi ni mwikorosi nizo dodani nta zirimo bitera impanuka nyine kuko urumva uwo imodoka yo ngo yagendaga gahoro cyane ku cyifuzo cy'abaturage bavuga ko umuhanda bafite ari mutoya kandi ukaba utarimo na dodani bakavuga ko aribyo bikomeza gukurura impanuka zikomeza kubera muri uyu muhanda dore ko atari yo ya mbere ihabereye nk'uko abantu baturage babitangaza rero kwagura umuhanda cyangwa se bagashyiramo amadodani bakajya impanuka bagabanyije umuvuduko wenda ikibazo cy'umuhanda muto Uyu muhanda bagashyizemo dodani kubera yuko impanuka zibera hano ni nyinshi n'ejo bundi yari yabereye hano y'akamoto cya kimoto kiba kigizigwa cyarafana iki nacyo cyaguye hano bano baguye n'ejo bundi hari n'abandi bapfiriye hararuguru ubwo rero no muhanda ukeneye dodani kugira ngo bajye bagabanya umuvuduko dodani zo zirakeneye kubera ko ari kuzamuka ari no kumanuka ari gukora impanuka bazamuka ari abamanuka bisaba ko hajyamo dodani kubera ko zirakenewe cyane ibi bibaye mu gishami gishinzwe umutekano wo mu muhanda traffic police ridahwema gukangurira abaturage bose kugendera ku muvuduko wabugenewe ndetse no kubahiriza amabwiriza yo kugenda mu muhanda ubwo twakubukaga ha umurambo wa nyakwigendera werekejwe mu bitaro bya Kacyiru aho umugenzi yaratwaye kuri iri gare we bose batari bamenyekana amazina nawe yerekejwe kuba agiye kwitabwaho n'ibitaro ngindi Imana ishimwe Pierre BTN TV Rwanda ikigani Nabasanzwe bakora akazi ko gutunganya inzara ndetse n'imisatsi mu mujyi wa Kigali nibwo kuri uyu wa mbere uruganda rusanzwe rukora ibikoresho by'ubwiza rwa Ariken Brand rwo muri Kenya rwabahuguye mu bijyanye no gukoresha ibi bikoresho by'ubwiza bikorwa n'uru ruganda bamwe mu bahuguye bakaba bagize icyo badutangariza uru ruganda ruje rutuzaniye byinshi bikorozanye product nziza cyane nk'amanatirere ni ibintu duhora duhora navyo munsi ku munsi kubura mu produit ariko uru ruganda rwa Mikara ruje rutuzaniye amashampo meza agiye kudufasha ku bibazo by'abanyafrika bari bafite twahuraga n'ibibazo by'imisatsi ifatana hari harimo mu product meza tuzakoresha kugira tubashe kwita ku misatsi y'abanyarwanda special kuko niho turi rero ndakeka ko ni amahirwe tugiriwe kuba badutekerejeho cyane rwose kandi noneho ibibazo twagera duhura nabyo ku zindi produit z'imisatsi ya natirere kuri Mikara nta bibazo birimo kuko nk'ikibazo cy'amajeri ikibazo cya
cyama shampo ubu kuri mikara nta kibazo kiriho ko bafite shampo nziza ijyanye n'imisatsi ya monatirede nkanje kugize cyane ndishimye kuko bampaye umwuga wanje batumye uba umwuga mwiza kuko bampaye ibikoresho ubu ntabwo bakora umwuga udafite igikoresho ryo kuba uruganda rutuzaniye amashampo meza amavuta meza yo gukoresha ndakeka ari ikintu kiza n'intambwe nziza ku mwuga wacu tugiye gukora neza icyo nakwizaza abakiriya banjye ni ikintu kiza ko nk'ubu mu gihe nzikoresheho kingana n'icyumweru nari mfite nk'amakomande y'abantu bayakeneye bitewe n'ibisubizo arimo kubona nk'umuntu ukora inzara hari product twakoreshaga ariko tutazisobanukiwe izi rero zigiye kumfasha kuko namenye uko zikora n'uko zikoreshwa bigiye kumfasha kuzikoresha noneho mbizi ku buryo nabasha no gusobanurira uwo ngiye gukorera product ngiye kumukoreshaho n'icyo yamufasha kubijyanye n'uruhukwe bazabona itandukaniro kuko ibyo nabageneraga mbere nanjye ubwanjye ntabwo nari mbifitiye amahugurwa ku isoko hari amavuta menshi cyangwa se amascrub menshi kuko twebwe mu bijyanye n'abantu bakora inzara nizo produit ebyiri batuzaniye ari amavuta hari na scrub rero mu kazi dukora turazikoresha buri munsi zo product rero izari ziri ku isoko ntago twari tuzisobanukiwe akenshi ntanubwo twari tuzi ibizigize rero izi produit dufite ubu ngubu batuzaniye zo tuzi ibizigize tuzi n'icyo zikora bizaba byiza rero ku mukiriya tuzabasha kwakira bibe ngombwa ko tuzimwereka tukazimusobanurira tukanazimugurisha kuko ni produit nziza urugero nk'amavuta cyangwa scrub ni produit nziza rero nitubasha kuzereka abakiriya bacu turanezerewe kuba twaramenye uru ruganda kuko rufite produit nziza kandi ibiciro by'izi produit biri hasi rero bizadufasha nko ku isoko ry'umurimo ko tuzajya tuzikoresha kuko zo ziri hasi parapore produit twe tumenyereye. Umuyobozi muri Ariken Brand yagarutse kuri ibi bikoresho bazaniye abanyarwanda. Nitwa Roselyne Mukaneza ndi Finance and Operation Director. Uyu munsi rero twazanye ku isoko mikara na honey and butter arizo products zo ku mubiri no mu misatsi. Ubwo mikara akaba ariyo ifite amaproduit yo mu mutwe amashampo amapreshampo ifite amavitamine tukaba dufite noneho na honey and butter ariyo idufasha mu gutegura umubiri ku maproduit ari skin care harimo amascrubs harimo amasage oil harimo n'amavuta yo kwisiga ku mubiri akomeza asobanura bimwe mu bigize ibi bikoresho by'ubwiza ndetse agasobanura n'icyatumye babikora umwihariko Alchemy Brands yazanye ku isoko ngira ngo nuko dufite uruganda rufite labo yakoze ubushakashatsi ku ruhu yaba uruhu rw'abanyafurika ikaba yaranakoze n'ubushakashatsi ku misatsi y'abanyafurika ikaba ikora ibyo byose ari scrubs cyangwa amashampo cyangwa amavitamine igendeye ku turemangingo tw'abanyafurika ni wo mwihariko dufite ku isoko kandi tukaba tufitemo uburambe tukaba tumaze imyaka 8 ku isoko ry'umurimo kugira ngo wenda umwihariko dufite nuko dufite campaign zizagenda zitandukana kugira ngo umuntu umunyafurika abe agire ishema ry'umubiri we agire ishema ry'umusatsi we izo campaign kandi noneho zikaba zitazaba zigenewe abantu bo muri saro bonyine turashaka kumva ko umunyarwanda wese yabyibonamo urwego rwose waba rurimo wabyibonamo ko wakwikorera umusatsi ese umusatsi niki kigize umusatsi izo campaign tuzagenda tuzikora bitandukanye kugira ngo buri muntu wese yumve yazibonamo ari ugutunganya umusatsi cyangwa uko twafata neza uruhu rwacu intego yari twari twabonye ku isoko ko hari ama produits menshi agenda ava hanze umuntu yayakoresha ugasanga wenda abayakoresheje bafite icyo yabahinduyeho bafite ukuntu uruhu rwahindutse bigira n'ingaruka ku mubiri bavuga se ni gute twafata nkatwe abanyafurika twafata ubumenyi dufite tukabushyira hamwe tukiga ku ruhu rw'abanyafurika tukiga ku musatsi w'abanyafurika tukaba twakora ibintu noneho bitugenewe atari bya bindi baje ngo nuko wabonye ko bikora hariya ngo natwe tubifate noneho wabikoresha ugasanga bigize izindi ngaruka kubera ko ubushakashatsi bwakozwe wenda twe tutari turimo uruhu rwacu kuko rugiye rutandukanye abantu bagiye bafite impu zitandukanye murakoze ni mu gihe kuri ubu ibi bikoresho by'ubwiza byatangiye kuba bigera ku isoko Remy Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali
abutwara kuko yigeze gutwaramo n'umukecuru avuye gusokoresha azakora ubukwe nk'ejo ibiramutwaye barapfuye itwara umusore utaragira imyaka 25. Ni abaturage batuye mu murenge wa Gatenga akagari ka Nyarurama bavuga ko babangamiwe bikomeye na ruhurura iva hejuru ku irebero ikaza igaca muri aka kagari igahita ifata umuhanda wo hasi uva ahazwi nka bigo werekeza Nyanza ya Kicukiro dore ko iyi ruhurura yafashe imuhanda ikawucamo kabiri. Abaturage bavuga ko hagomeje kugwamo abantu ndetse n'abana babo bafite impungenge yuko bagwa misaha ku isaha ubu nibwo buryo babisobanura. N'abana bacu baba bajya ku mashuri tuba dufite ubwoba yuko bashobora kugwamo ibiraro byarakundutse ndetse n'ikiraro kiri hepfo bita kwa bandenge y'inka ho harakundutse tuba dufite ubwoba cyane yuko n'umwana ashobora kugenda avuye ku ishuri akaba yagwamo kuko kandi icyo kira ikintu kintangaza cyegeranye n'umukuru w'umudugudu ndunduka uretse n'abana n'umuntu mukuru rwose urebye gato gatsitara gato wahita ushinga mutwe kandi ntiwabaho wahita upfa rwose. Ruhurura ni ruhurura ndende ifite nka metero nk'eshanu ziranarenga ni nka metero nk'icumi ubujyakuzimu noneho mu butambike nabwo harimo metero nka zirindwi. Ni ruhurura nini kuko hari n'igihe nanone higeze no gutembana umuntu arapfa burundu turamushyingura. Iduteje ikibazo kuko no muri uriya mwaka washize nabwo hapfuye urumva n'abantu babiri. Iriya ruhurura iratubongamiye cyane ko nk'umuntu ujya guhaha iyo imvura iguye ntabwo wongera gutekereza kujya guhaha mu Ibambiro cyangwa Inyanza. Uhitamo kubyihorera. Noneho abana biga bava i Nyanza cyangwa mu Ibambiro baza hano ku ishuri rya Epi Bigo cyangwa Kacapa. Naba bari ikibazo ushobora no kumusibya kugira ngo ataza kugwamo cyangwa amazi akamutwara. Irabongamye cyane kandi nkeka ko iyo ubuvugizi bwabonetse abayobozi bakuru bashobora gutanga inkunga bakaza bakahubaka bakashyira ikiraro gikomeye abaturage tworoherwe twe guhora duhangayitse. Iyo umwana agiye urahangayika nawe ubwawe iyo ugiye kuhaca umutima uragukuka. Yabutwara kuko yigeze gutwaramo n'umukecuru avuye gusokoresha azakora ubukwe nk'ejo ibiramutwaye barapfuye itwara umusore utaragira imyaka 25 urumva ko ntago byoroshye. Abaturage bakomeza bifuza ko bakubakirwa iyi ruhurura ndetse ngo ninakomeze gutwara ubutaka bwabo. Bifuza yuko hano hari amazi aturuka ruguru muri site ya Bisambu ntagafashwe. Ntabwo bayafata aramanuka agaca muri iyo ruhurura ikaba nini turifuza ko iyo ruhurura n'abaye dukorera bakadushyiraho n'ikiraro gikoze neza cyubatse noneho tukajya tugenda dufite umutekano uhagije. Turifuza nyine ko nk'abadukuriye batureberera batuvuganira ubuyobozi bukagira ikintu bukora kuri iriya ruhurura ikubakwa kuko irangiza agenda icukura ijya hirya ijya hino kubana n'imirima y'abaturage. Nahayo Pierre Kereva ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Nyarurama ku murongo wa telefone yatubwiye ko ikibazo cy'iyi ruhurura koko bakizi ariko bakomeza kugenda bakora ubuvugizi ngo kuko bo irenze ubushobozi bwabo. Rero ahantu hari izaruhurura nini ni ngombwa ko tukora ubuvugizi. Imanuka ivuye muri Bisambu ikamanuka ikanyura muri Bigo kuko binasaba n'ubushobozi buri hejuru bitewe n'uko amazi aba ari menshi ruhurura ni nini kandi nikuvuga umujyi wakoze uriyo wasabye inzego z'ibanze ko babagezaho za ruhurura zishobora kuba zateza ibibazo nkaba nunizera ko BTN TV yifuje kuvugisha ubuyobozi bw'aka karere ka Kicukiro gusa n'ibyadukundira ari nako byanagenze tugerageza kuvugisha ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ubwo bazagira icyo badusubiza. Iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha ariko abaturage batuye muri aka gace bavuga ko bitewe n'uko hari amatiyo yacaga rwagati mu muhanda iyi ruhurura yayaciye bamwe muri bo bakaba nta n'amazi meza bafite ariho bahera basaba ko ubuyobozi bwabatabara bukaba bwabubakira iyi ruhurura. Nge ndi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.